Jewe riziki ngabwiriza nkarinda soza nta kantu k'akamenyetso wenda gagasinye bavuye mu rushyi no mu bitugu arakubita ati pa arambwira ngo ski ngwiyoroshye ngurareba igihe twahereye tungira urutoki ati uriya muntu mwatuze neza ntugire ikibazo ninjye umukuzaniye wa muntu icyo gihe nari nanutse cyane nari meze nk'urupfu ngabwiriza ariko nayindi wa muntu ukirya ibyo mu kimbotera ndamureba ndaceceka ubwo turasenga barahanurirana ni nacyo kibazo njyangira mwumve mukuza indaya ziba ziranyegereye nimwumve mukuvuga gutyo banyegereye ubwo ya magambo yo muri Bibiliya 50 ibiraje bene data ubu kuvuga Imana nta gaciro abantu bari kubihereza ariko ari igihe abantu bazifuza kumva ijambo ry'Uwiteka n'ubu ndagira inama abakristo abankurikiye hirya no hino ku isi nimuhunge muve mu byaha nimuhunge muve mu butinganyi buri koreka isi muraho yemwe umwami Yesu nashimwe bene data nshuti z'umusaraba abari hirya no hino mu mpande zose z'isi abakunzi b'umusaraba inshuti za Kristo ndabasuhuje mu izina rya Yesu muraho muri aka kanya noneho reka dusenge ku bwa gahunda tugiye kwinjiramo yo kubaha ubuhamya. Mana muremyi w'ijuru n'isi, Imana ituye ahirengeye aho ureba byose ukamenya byose, kuko ntabwo werekwa iby'abantu ahubwo weho urareba, kuko uri Imana. Mbere ya byose uhimbazwe, shyirwe hejuru y'amahanga yose, wubahwe n'ibyaremwe byose. Turagushimira ko ubwenge bwacu bwashyikiriye kumenya gusa ko mu ijuru hari Imana. Ndagushimira mwami Uwiteka ko nawe utwita abana bawe, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Aho uri kumwe n'ibizima n'abamarayika, umujakaza mwami nguciriye bugufi, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ni weho wenyine gusa mwami Uwiteka ubonerwamo agakiza, nta mwana w'umuntu ubonerwamo agakiza. Ndakwinginze Uwiteka, abantu bose barumva ubu buhamya babera inkomezi, cyane cyane abahanuzi ujye ubasha gutuma bagashidikanya barushaho kubabera imbaraga, cyangwa se abifuza impano z'ubuhanuzi barushaho gutinyuka no kumvira umwuka w'Imana, bajye babasha gukora ibyo umwuka wera bategetse. Urakoze. Muri aka kanya icyo tuheje ni Satani, kuko turabizi neza muri Yobu igice cya mbere ngo abana b'Imana barateranaga na Satani akaza. Ndakwinginze Uwiteka Mana yera yo mu ijuru, twirukanye imyuka mibi yose yatuma abantu batabasha kumva cyangwa se ngo bumvire. Buri wese umugirire neza kubw'ijambo ryawe, buri wese umutabare kuko uri Imana yera yo mu ijuru. Urakoze kubyumvishije, gahururukira kuri nge mbingi ikoresho wikorere, mbimpanda wivugire. Urakoze kubyumvishe ni mu izina rya Kristo Yesu, amen. Mbere ya byose ndabashuhuje, nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Muraho yemwe. Mbere yuko ninjira mu buhamya, reka mbasuhurishire ijambo ryo mu Kuva igice cya 8:24, ahavuga ngo Farawo aramubwira ati, ndabareka mugende mutambirire Uwiteka Imana yanyu mu butayu, icyakora ntimuzajye kure cyane nimunsabire. Farawo aramubwira ati, ndabarekura mugende mujye gutambirira Uwiteka Imana yanyu mu butayu, icyakora ntimuzajye kure. Bene data, kera umuntu yarakizwaga imiryango igaterana ikamuca, akabagiza urugamba. Hano wenda nko muri iki gihugu no mu bindi bihugu twumvishe ngo arabahuwe Imana mu Bugande, gukizwa mbere kwakira Kristo byari urupfu, byabaga ari intambara zikomeye. Ndetse n'amateka ya Bibiliya igaragaza ko Yesu Kristo abamwizeye hamwe n'intumwa ze nk'aba Petero, abo nabo barishwe babambwe bacuritse. Byumvikane ko gukurikira Kristo ntibyoroshye. Naho rero Abisiraheli bari muri Egiputa, uyu ni Mose wari uvuye gusaba Abisiraheli kubera ibitangaza n'ibimenyetso byahabereye. Farawo avuga ngo ndabarekura mugende.
abwira Mose mujye gutambira Uwiteka Imana. Nta yindi mpamvu Mose yamubwiraga, ntago yamugaragaza ko bagiye gucika Mose, ahubwo Mose ngo abibwire Farawo, ahubwo yamubwira ko bagiye gutambira Imana ibitambo mu butayu. Aramusubiza ngo ndabarekura mugende. Uwo ni Farawo, mujye gutambira Uwiteka Imana. Dore igihe nabafatiriye, igihe nabagundiriye, ngiye kubarekura noneho mujye mwagenda. Ngo ariko ntimuzakora ikosa ryo kujya kure, ndacyabakeneye ngo mumbere abaretwa. Ubu ari abantu bakijijwe ariko batigeze bacika Farawo, bakorera hafi ya Farawo, munda akaririmba. Satani atitaye ko ari umubyeyi wubatse urugo, ejo ugasanga mu murimo w'Imana arakoreramo n'ibizira. Ntibimubuza kwiba, umucuruzi ntibimubuza kunyonga umunzani. Kabanga afite umunzani wiba, ntago umunzani ujya wiba, burya ntibazababeshye, hiba abantu. Nuko aravuga ngo ndabarekura mujye gutambira Uwiteka Imana yanyu mu butayu. Icyo akora ntimuzajye kure. Ariyo mpamvu usanga abantu baba mu masengero hirya no hino kuri iyi si, ariko ibyaha rugeretse nta cyahindutse. Utaba umwizerwa aho wagera hose. Kubera iki? Ntiwacitse Farawo, ntago wigeze ureka ibyo wabaga mukiri muri Egiputa mu byaha. Nimvuga Egiputa y'ibyaha, Egiputa ya kera siyo y'ubu. Muri Egiputa y'ubu ngubu tuvuga ni mu icukiro ry'ibyaha, ntago ari ibihugu ndi kuvuga. Ariko umenye neza yuko iyo wabaye imbata y'ibyaha tukubara nk'umuntu uri muri Egiputa. Nuko ngo cyakora ntimuzajye kure, munsabire. Hari igihe umuntu ahanura asabira Farawo agendereye ko yaguka. Niba uri muri korari ukaririmba ariko ugateranya bene so, uburyo ubusabira Farawo ngo agire imbaraga nawe muri uwo murimo. Mu budiyakoni aho wakwitwara nabi hose ugendere kwangisha abagenzi bawe bene so, buryo uri gusabira Farawo mu mwanya urimo wose, haba mu bavuga butumwa icyo uri cyo cyose. Nuko bene data, kubu ngubu gukizwa ntago bikiri ikibazo. Niba mbere barakizwaga bagakubitwa bagacibwa, umugabo akemera guta umugore kubera ko yakijijwe, umugore yashaka yakwemera umugabo yakwakira Kristo bakamwita imbwa mu miryango, ngo abaye igicibwa ntazongera no kunywa inzoga. Ariko ubu ngubu nta ugikizwa ngo abantu barakare, ahubwo n'ibirori n'abapagani bose barabitaha. Kubera iki? Farawo aravuga ati nta kibazo, ikibi nuko mwanja kure. Reka tuganire ku buhamya, nicyo ngendereye kubwiyerekeranye na Kadirake, kuko benshi bajya bambwira ati tubwira ayo mateka yakubayeho muri 2012. Bene data, shuti z'umusaraba, narakijijwe. Nakiriye agakiza 2007 mu kwezi kwa 12, mbatizwa 2009 mu kwezi kwa gatandatu ku tariki 20 mu mazi menshi. Amaze gukizwa, kubera ko nakijijwe mu itorero rya Pentecote, sanga harimo abantu benshi baba buzura umwuka wera, ntangira kugira amatsiko y'ikintu cyitwa umwuka wera umuntu awuhabwa ati. Bagigisha ku buryo bwo kuwusengera no kwirinda icyaha n'icyenda gusa nacyo. Akantu kose ngerageza kwirinda, hahandi niyo naryaga ntasenze, najyaga kwatura rwose ndikurira. Noneho Imana impagurutsa mu ivuga butumwa, ariko mbanza kwanga, mbwira Imana nti sinavuga ubutumwa utarambatiza mu mwuka wera. Muri uko kwanga rero kajya sengera umwuka wera cyane. Imana ikagikoresha abahanuzi cyangwa ikansanga mu nzozi, ikambwira ngo uransaba ibyo ufite, umwuka wera nawe uguhaye kera ukiri n'umwana muto. Noneho ngibaza ngo uwo mwuka uri hehe? Na benshi bamenyere ko yabuzuye umwuka ari ugutitira, kwizunguza, kuvuga indimi nyinshi, mbese akaba ari cyo kimenyetso kigaragaza ko uri mu mwuka. None ngewe narira Imana nagasenga yirindwi mu buvumo mu butayu, bigasoza ndi nkiririza iki, ntabe na gutya ntabe nari byibuze. Nkibaza ntisubukoko ni ikihe cyaha nakoze. Nuko umunsi umwe rero njya kubwiriza ku mudugudu umwe, ahantu ntago ari ngombwa kuhavuga, ariko mvuga ijambo rifasha abantu. Nuko maze kubwiriza, abakozi b'Imana bagiye kutwakira, baravuga ati dukurikije uburyo wigishije haraburamo akantu kamwe gusa, urabura amavuta y'umwuka wera, reka tujye kugusengera. Icyo gihe umuntu wese wabwirizaga wabonaga yuzuzwa. Umuntu akigisha ariko yageraga tukumva avuza indimi.
jewe riziki ngabwiriza nkarinda soza nta kantu kakamenyetso wenda gagasinye kagaragaza ko uwo mwuka undiho. Aravuga ati uraha, ati dukurikije ijambo twakumvanye tugiye kugusabira umwuka wera. Ati Rizi, nundi numva umuvuga butumwa n'abandi bose ati gahunda zose tuzireke, iri joro turagusabira umwuka wera. Nanjye kubera inyota n'inzara nari mfite ndavuga nti nukuri buraha, ati nutabatizwa mu mwuka ati sinzongera guhanura. Gutyo bambwira numva nanjye bari kurasa ku ntego y'icyo nashakaga. Iziki rero turagiye hariya hepfo y'urusengero rwa Muhima hari icyumba cy'amasengesho cyararagamo, tujyayo mu gusenga. Muri iryo joro dusanga haje n'abantu benshi, turiyeza. Mu kwiyeza baravuga ati batangira gahunda, barasenga bahanurira abantu, baravuga ati twazanye umukozi w'Imana mureke tumusabire umwuka wera. Barampamagara ndapfukama. Mu kurangiza gupfukama barasenga bakajya bavuga indimi. Imana ntiyagira ikintu babwira ko kibazo cyerekeranye nuko mfite umwuka wera cyangwa se ko wenda nta nuwo mfite. Barasenga baza kunanirwa, noneho bakajya banzunguza bagira ngo wenda biraziramo, nabyo biranga. Nuko ubwo bamwe bakajya bikura bajya kwicara bananiwe, noneho hasigara abasore babiri bo barahanyegeza barasenga biranga. Noneho byanze, ubwo umwe abavuye mu rushyi no mu bitugu arakubita ati pa, arambwira ngo ski ngwiyoroshye, ngo urareba igihe twahereye. Mwene data sibwizanye ukuri nk'abantu baba Pentecote buzuye umwuka wera, wakwiyoroshye ute ngo batizwe mu mwuka? Ubu mfite imbaraga ku buryo umwuka wera ngewe atashyigura ngo byibuze nanjye nyeganyeze nk'abandi. Nuko noneho mu gihe rwa rushyi ndi kurwumva amarira ari kuza, mwaramubwira ati abwira mugenzi we ati ngwino nkubwire, hagara ku muryango gatoya hafi aho numva. Ati dukurikije isengesho twamusengeye n'abantu 30 baba ubatijwemo. Ati birashoboka ko uyu muntu ari icyaha yakoze, undi te ubwo wikeka Imana ahubwo yaguhishuriye, kwino tumwatuze neza. Baraza baranyatuza. Umwe arambwira ngo atura neza, ndongera asubira mu byo natuye. Mwabari kungumuye abavuza indi miti atura vuba no kwikinishiriza muri dushe. Nari ndi mu buzima bungoye bene data, aho nabaga nta dushe yahabaga. Nukuri no kurya byari igitangaza ko natangiye kubwiriza abantu benshi baranzi, naho n'urusengero rwa mbere nabwirijemo narubabwira, natangiranye amagambo akomeye cyane. Nuko ubwo ndapfukama, Imana imbabarire kwikinishiriza muri dushe. Undi abari kungumuye atumva yarabibonye n'ubwo busambanye n'ibiki byose ndabihorera. Ndangije umwaravu abavuza indimi ngo ngo mbonye igare ryihuse ngo urapfuye. Ndapfukama nti ni munsengere iryo gare Imana. Bamwe ngo ayiwe nari ndi mu buzima bubi buruhije, ngo banza atazi ikigare risobanura disi, ngo nugupfa nti nta kibazo, none se siniyejeje n'ubundi byose ni nkaho napfuye, kuko ubuzima bwanjye bwari bugoye, nta cyerekezo cy'ubuzima nari mfite. Nuko barangije rero, ubwo gahunda yari aho ngaho ibirashoje. Mu gusoza kunsengera bakomeza ibyabo. Ariko nuko rero bene data nshuti z'umusaraba, havamo umugabo umwe w'umuvuga butumwa arambwira ati Rizi, ndi umuhanuzi. Nukuri nkurikije ibyaha watuye, ngewe ntago umwuka w'Imana yigeze abimbwira rwose, nta n'akanyenyeri ko kubona ko wabikoze. Arambwira ati kwa gatanu uzaze turebe aho tujye gusenga, dusengera iki kintu. Kwa gatanu tujyana ahantu nanone mu kindi cyumba, tuhasanga umugabo w'umuhanuzi. Wa mugabo wanjyanye, icyo cyumba cyabaga mu Gitega. Wa mugabo wanjyanye yegera uwo mugabo nanone w'umuhanuzi, aramubwira mutungira urutoki
ati uriya muntu mwatuze neza ntugire ikibazo ninjye umukuzaniye. Wa muntu icyo gihe nari nanutse cyane, nari meze nk'urupfu. Nuko aranyitegereza ati ati mbega ibintu nkubonyeho we, ati ikimenyetso Imana impaye urwaye sida. Ati ndakubeshyera, ndaceceka. Ati n'ikimenyimenyi, ati ni ukuri wipimishije ejo bundi kuri Coronom ku bitaro bya Kimisagara. Nuko ati ndakubeshyera, ndaceceka. Ati vuga se nyine, ati njye sinjya mvangirwa, ati uzabaze. Ati ndakubeshyera. Ndamubwira nti hoya nti ntabwo beshya. Ndeba hasi. Arangije arahaguruka anyongorera mu gutwi. Arambwira ati ni ukuri. Ati nguhaye ibyumweru 2. Nubona ubirangije udapfuye uzamenye ko ngewe kanaka ndahanura. None shakira 5,000 nkugire mu butayu. Ati naho ubundi urapfuye ntiwiriwe. Uretse n'5,000 n'uwari wansaba igiceri cy'ijana ntacyo nari kubona. Nari ndi mu buzima bubi bungoye, nubwo icyo gihe nacishamo ngabwiriza, ariko nari ndi wa muntu ukirya ibyo mu kimbotera. Ndamureba ndaceceka. Ubwo turasenga barahanurirana, ni nacyo kibazo njyangira. Abakire bakabahanurira imigisha, amamodoka, amayetaje, inzahare, abahombanye bakabahanurira amagare barapfuye. Iyi Imana ikiza abakire, abakene ikabica. Gukomera kwayo kuri hehe koko? Nuko riziki ndangije ndataha. Mu gutaha wa mugabo arambwira ati mbwira ibintu yakongoreye. Ndabimubwira. Arambwira ati n'isura yawe ari kubona irimo 5, we ntari kubona kuri nyakwigendera. Arambwira ati reze mbonye ko abantu bose bari kukuvangirirwaho. Ati Imana y'amahoro izakwitabarire, ariko ubundi uri mu rugamba rukomeye. Ndamubwira nti Imana iguha umugisha, turatandukana. Ariko mbava nafashe icyemezo ko ngiye gusaba Imana umwuka wera. Bava nafashe icyemezo ndagenda nditegura, shaka umugore dusa naho twakijirijwe rimwe w'umuhanuzi twajyaga dusengana. Ndagenda ndamwaturira ibyo niyumvagamo nk'ibicumuro byose. Ubundi ndakomeza njya mu ishyamba. Noneho ndangije ngeze mu ishyamba ndasenga, mbwira Imana, ndavuga ntumva wa Mana nta kindi cyifuzo nkuzaniye. Ntaravuga ngo ri cyangwa ngo ngire gutya byibuze sinzava aha nushaka uzanyica. Niberaho ndirimba indirimbo z'umwuka wera, nkajya senga ibye, mbese ndi gusaba umwuka wera umunsi wa mbere ngo bigere ku munsi wa 5. Iziki nko mu masaa 6 imvura iragwa. Imvura iguye iranyagira, nari ndi mu ishyamba muri iriya shyamba rya Shyorongi. Noneho mu kugwa kwa yamvura ihise izuba rihita riva. Nicaye ahantu hari igishyitsi gutyo ku biti ndi kumuka ngo nota akazuba, ngiye kubona numva gatotsi karantwaye, mba ndasinziriye. Mu gusinzira numva ijwi rimbwira ngo aka kanya haguruka utahe. Mba ndakangutse ndeba mu kirere, ntariko wa Mana we umwuka wera waragushiranye, warebye aho wawubikaga ugakokonoza ukansukaho. Ningira gutya cyangwa avuga ngo ri yonyine ngatinda unyica. Nivuga gutyo nako kanya gatotsi karongera karamfata, mba ndasinziriye. Mu gusinzira mbona iruhande rwanjye hacukunyutse icyobo cy'umukara kirekire cyane, mbona ari gucucumukamo umwotsi w'umukara. Noneho mbona afatirije ku twatsi, mbona ngiye kukigwamo. Numva ijwi rimbwira ngo na n'ubu nturataha. Mba ndakangutse. Mu gushiguka ndeba mu kirere, ntumva wa Mana iyo ni imitwe. Na Yakobo yanze kukurekura utaramuha umugisha. Ndangije kumenya ko turi kumwe. Ni rwose niba ari ukunyica unyice, ariko simva ahantu utambaye kuri ibi bintu nanjye ri byibuse. Wempereza kuri ibi bintu urebe ko ndataha. Riziki ntago nongeye gusinzira, ahubwo haciyemo akanya gatoya nanone ngereranije, numva bitarafashe nk'iminota 2 kari gato cyane. Mu kanya mbona abasore 3 muri rya shyamba bari kumperengereza, bari kunyitegereza. Duhuje amaso kuko batandebye neza, barikanga basubira inyuma. Mu gusubira inyuma nanjye numva umutima urakutse.
ndavuga nti wirushya baje kunsambanya. Nahise fata agasakoshi agakapu nari mfite mbita mvuga nti reka ntahe, ariko ntaha mbabaye. Muri uko gutaha habe no kuba umwami Yesu ndagiye, kuko nikanze ko baba baje kunkorera amabi. Nuko ngenda mbabaye kuko icyanjyanye ntakibonye. Nageze Nyabugogo mura n'umusaza w'umukristo aransuhuza arambwira ngo uraho yewe Gideon we, ati genda uko imbaraga zawe zingana. Arambwira ngo ariko ubundi imbaraga uri gushaka nizo gukoza iki? Nizo guterura ibyuma, nizo gukoza iki? Arambwira ngo wambaye ikirezi. Ico nahise musubiza nti ntubuze byose urashinyaguriye, naho ntutekereza ko mu banyembaraga nanjye mbamo? Arambwira ngo wambaye ikirezi ntamenye uko kera uwanyihera kimwe cya kabiri cy'imbaraga zikurimo. Namuhaye umukoro mubona nk'umushinyaguzi. Nuko ubwo ndataha cyakoze mura n'umuntu arambwira ngo yumvishe ijwi ry'Imana rimutegetse ngo amereze 2,000. Arabima. Nuko njya guhaha icyo ndi burye, Imana ibirandengeye. Ariko noneho byabaye gutyo mu kindi cyumweru cyakurikiye, byabaye ngombwa ko naratashye haciyemo nk'imisi ngahe murana musaza wanjye asaba ko tujya kubana iwe mu rugo, nkava mu bintu byo kugenda gutyo gusa. Ambwira ati narakubuze, iyo abantu bakumbajije ngira ikibazo. Mu kujya kubiwe rero icyumweru kindi cyakurikiyeho hari kuwa gatanu, musaba uburenganzira kuko yarazi yuko nkunda kwisengera ko ngiye gusenga. Ariko nari ngiye kubwiriza ari mu gitondo kare, njya kubwiriza mu nce za Kacyiru hari mu Kanserege. Icyo gihe bari batumiye abashyitsi ntihagira n'umwuza. Haza abantu Imana yirarikiye, tubyita ngo ni Nyabihuru nyeshyamba, abari twe tujyayo nyine abantu Imana yirarikiye. Tuhageze abantu bose Imana yizaniye b'abakozi b'Imana bose barabahanuzi, keretse ngewe nyine utarahanuraga ngo nuzuzwe mvuga indimi nyinshi. Noneho umuyobozi w'icyumba yabona ukuntu baba bateye indirimbo, bamwe bari kuzuzwa bari kuvuga indimi, akavuga ati wewe urakoresha amasaha 2 bitewe n'ukuntu ari kumubona mu bintu by'imbaraga n'uburyo ari kuzamuka. Nuko undi ati wewe urakoresha isaha, undi urakoresha iminota iyi n'iyi. Byabonye ko nicaye nta kantu nta gushiduka, aturakoresha iminota 5. Nta kibazo, aturayikoresha usoza. Ubwo rero umurimo warakozwe mu masaha 10. Mu gusoza amitana arambwira turabona ko twariye bihagije, we nukugira ngo twumve ijwi nukubera ko wanazindutse, nta kindi tugushakira, usuhuze gusa nurenze 5 ndaza nkwambure mikoro. Akibimbwira gutyo ndamubwira nti humura ndagerageza. Nuko riziki rero ndahagurutse, Imana iranyigaragariza ntera hare. Numva narahagurutse nzamura isengesho. Mu kurangiza gusenga rya sengesho nkivuga ngo amen, umuntu wa mbere ababatijwe mu mwuka wera, ntera haleluya, undi muntu wa kabiri ababatijwe mu mwuka. Nasomye ijambo rito ryo mu Migani ibice 12 umurongo wa 3 rivuga ngo nta muntu ukomezwa no gukora ibibi, kandi umunsi w'umukiranutsi ntuzarandurwa. Narangije gusoma iryo jambo, undi muntu nabatizwa mu mwuka. Noneho hari umushumba w'umunyamurenge aravuga aratangara ati nukuri mbere uko ibihe ngibi, ati mbere y'intambara aho umuntu avuga umuntu akabatizwa mu mwuka. Abaza umuyobozi ngo uyu muntu mumuhaye igihe kingana iki? Baramubwira ngo twamuhaye iminota 5 titabaranya, umwongera igihe akoresha igihe ashaka. Umuntu uravuga bakabatizwa mu mwuka. Wa muyobozi yaragurutse ngira ngaje kunyambura mikoro. Nahise soza. Mu gusoza abantu bose ati hoya. Umushumba arihagurukira icyo gihe aravuga ati koresha igihe cyose ushaka. Atariko birashoka ko yabananiwe, urumva mu minota 5 nari naniwe iki. Nabe yicaye hariho umusore w'umuhanzi bamuhereza indirimbo 2 ngo mbe nduhuka bongere bangarureho. Bituma abakristo bamwe nk'abari bafite telefone bahamagara abagenzi babo ati haje umuntu udasanzwe uri kuvuga umuntu bakabatizwa mu mwuka. Aho kugira ngo abantu batahe, ahubwo abantu batangira kwiyongera muri za ndirimbo 2 batanze. Abatuye hafi bakajya guhamagara abantu tingwino no guhaprofitira mukabatizwa mu mwuka. Bashubijeho noneho mu kubwiriza
bituma abakozi b'Imana noneho ntihongera kubatizwa abantu mu iteraniro, ahubwo abo twe turi kumwe bamera nk'aho bacaginzwe bajya mu mbaraga, dore ngo Imana irabakoresha imirimo mu iteraniro barijyamo, bakagenda basingira abantu abasambanye, barongera iteraniro muri iryo joro rirongera rirezwa bundi bushya. Iteraniro ryashoje mu masaa moya z'ijoro, ngira ngo nagiye kurekura mikoro, abantu bose barimo ati komeza, n'abagore bibagiwe ko inshingano z'urugo hari, ngira ngo abantu urusengero rwuzuye wagira ngo ni igiterane. Noneho umushumba aranezerwa, baratwakira ku rusengero rwose, Imana ibaha umugisha. Bamaze kutwakira, umushumba ubwe yikora ku mafaranga ye bwite, adutumireza taxi voiture. Adutumirije voiture tuyijyamo, abakozi Imana twarengagaho babiri. Umushoferi aratubwira ati rero aba bantu mushaka uburyo mubategera. Anatwe abakozi b'Imana burya abantu bari mu mwuka w'Imana, pana ibintu byo kubeshya, nta shyari bagirirana, baba bakundanye, baba bumva ari umwe. Ikiranga ahantu hari umwuka wera, abakozi b'Imana ubwabo baba bumva babaye umwe aratera undi akikiriza. Ariko mu gihe muzabona habayeho gusa n'akantu kitwa guhangana, nta mwuka w'Imana uburaho. Twari twishimiranye, tubwira uwo mushoferi ati nutadutwarira hamwe ubwo wigendere, barahamagara indi. Ati none polisi nifata, ati turamubwira ati ntugire ikibazo turagikemura. Ati turamubwira ati ubona uturusha amafaranga, kandi twese twarinze ahari, twarahombanye. Nukuri ngira ngo twese twari duhagaze nabi. Ya Mana yo kabyara rero dushyiramo turitendeka. Turangije kwitendeka turagiye, tugeze ku Kinamba dukubitana na polisi. Ngo dukubitane na polisi, baraduhagaritse ivatiri bayishyize nka hariya. Umupolisi umwe ari hakurya y'umuhanda, undi aje kureba. Umushoferi ati sinababwiye murayishyura. Ariko kubera ibihe byiza twari twifitiye, bamwe niko babaga bari kuzuzwa, hari nk'amagambo y'indimi numvaga bavuga ngo ngo zobe. None umupolisi ahengereje abonye abantu bari kuvuga indimi, ahabwira mugenzi we ngumva ngo dore ngaba ni babandi batera umwako. Abwira umushoferi ngo ikomereze wigendere. Umushoferi tiye na polisi irabazi. Umugabo umwe ati suratse wowe udusuzugura, kuri iyi sari umuntu udusuzugura. Dore ngo barajya mu mwuka bakamurondora ibyaha, nawe kandi koko akabyemera bakamubwira ibintu nawe ari kumva atari ugushakisha. Twageze Nyabugogo, bamwe ati tugiye gusigara, hari utuntu turi gushaka nubwo ari nijoro. Noko mu kuvamo tubanza tubwira umushoferi, turamusengera tumwatuza agakiza muri kaburimbo. Arangije ngewe arankomezanya n'undi muntu umwe twari dutashye Kimisagara. Ngeze mu rugo sanga musaza wanjye ari kuri machine, ari kuri computer. Numva umutima urikanze ukuntu ngiye kumusanura impamvu ntashye ijoro. Nashyize isakoshi hariya, fata imbabura ngo njye gufatisha, arampamagara atirize ngwino hano. Ndaza. Arambwira ngo aka kanya ndavuze ngo ryamuruhuke. Ndamubwira nti mbere ya byose mbanje kugusaba imbabazi. Ntashye nkesheje, ntakosheje. Ariko ngiye guteka utuntu tworoheje. Sindi butinde, ndakubwira ikintu cyatumye nkererwa ngataha nkesheje, nariko nakuzaniye icyo kurya. Arambwira ati hoya ntubimbwire. Rwose ndi kukwitegereza mu maso hawe, ngabona unaniwe cyane, mbabarira uryamuruhuke. Ndamubwira nti nta munaniro namba nifitemo, ndumva ahubwo mfite imbaraga nyinshi. Ndamubaza none se wariye? Arambwira ngo humura icyo kurya kirahari. Uyu munsi nagize konje ku kazi, ntago naje ndabitegura. Akimbwira gutyo numva ngize izindi imbaraga. Arambwira ngo niba unashonje jya gufata icyo kurya. Riziki ndamubwira nti ntanzara ndi kwiyumvamo, meze neza rwose. Ahubwo nyihera uburenganzira hari kwa gatanu nigire mu masengesho ya nijoro. Arambwira ati bundi se ko mbona utapfa kuryama uba wigiriye kwisengera, ati gendere. Nahise fata igitenge ndagikenyera ndagipfundika. Maze gukenyera igitenge, fata isakoshi ku rutugu na Bibiliya mu ntoki. Nasohokanye confidence yo mu rwego rwo hejuru, numva afite imbaraga. Numva ngiye kujya kiruhura mu rusengero, nkararana n'urubyiruko nanjye nkarara nisengera. Noneho aho kugira ngo twari dutuye Kimisagara kuri station kugira ngo manuke ya Kiruhura, ubwenge buragenda, nzamuke ya Nyamirambo ntabizi. Ndakugendera ngeze ku kabari kuri bare ya mbere, gushingura ikirenge ngo nkomeze nzamuke birananira, no kurwana n'ikirenge ngo subira inyuma biranga. Ndebye ku ruhande mbonye akabari,
nerekeje mbona birakunze muri kwa gukunda kwa kabari ngezemo narinjiye ubwo umusekirite yagize ngo ndumukiriya yari ninjiye ku neza bandinje no kuri kontwari kumucuruza aho yarari ahari inzoga ngihagera mpagarara imbere mba nkubise ku aha rero ni mwese nimwumve kuwiteka nyiringabo avuganye namwe ijambo ubuhanuzi bwo kwa Yeremiya igice cya 51 ku murongo wa 6 buba bumanukiyemo uwo murongo uravuga ngo aha ngaha ukubw'ubwo buhanuzi bwa Yeremiya 5:6 ayo magambo yayisanza mu mutwe avuga ngo ni muhunge muve muri Babuloni umuntu wese akiza amagara ye muticwa muhowe igicumuro cyaho kuko ari igihe cyo guhora kuwiteka bene data shuti z'umusaraba n'ubu ndagira inama aba Kristo abankurikiye hirya no hino ku isi ni muhunge muve mu byaha ni muhunge muve mu butinganyi buri koreka isi aho umugabo asigaye abona umugore we ntacyo avuze akumva akwiriye kuryamana n'umugabo mugenzi we cyangwa agasore ni muhunge muve mu byaha by'ubusambanyi na n'ubu ndacyabikomeje ntago mbabwiye ngo muhungire abanyafurika i Burayi cyangwa abanyaburayi ngo bahungire Amerika cyangwa abanyamerika bahungire he ahubwo ni muve mu byaha muri Babuloni ikomeye ndavuga guhunga bamwe bagatega bakajya mu bindi bihugu ahantu hose urupfu rurahagera ibyago n'amakuba birahicaye ye baba we ndabagira inama yo guhungira kuri Kristo muve mu byaha basambanye indaya namwe mukeneye amaraso ya Yesu namwe mukeneye kuruhuka uwo muruhu abasinzi muragowe ni muhunge muve mu kabari dore ko inzoga zabibagije abagore banyu zibibagiza abana mwibyariye abagore zibibagiza abagabo mwashatse yo mwabaye imbata ya vino ariko byo byose ntacyo bibamariye ni muhunge noko dangeje ndavuga ngo nkimara kuba gutyo ngo ni muhunge ako kanya amagambo yanjemo ntumbaze uko yanjemo ndavuga ntiyemwe mwabagabo abagore banyu bararira amarira menshi abana mwabyaye bishwe n'inzara barwaye bwacya abana ntibiga Imana yabahaye umugisha muzana kwa Maraya yakusindira no kusambanira kubw'ibyo nari fite Bibiliya mu ntoki ndavuga nti Imana mu ijuru baba ngaba ndasimbutse ntibabanguriye inkota niyemwe mwabagore mwe mwasize mubeshya abagabo banyu ko mugiye muri misiyo z'akazi ni kandi muje kwinezeza no kwisambanira ni kubw'ibyo Imana ibanguye inkota yayije kubasya niyemwe mwabasore mwe namwe mwabakobwa mwe n'ababyeyi bararira bari kurira amarira menshi igihugu cy'u Rwanda gifite isoni zo kubitirirwa ko muri abana b'u Rwanda kubera ubusambanyi bwanyu uburara bwanyu kwiyandarika kwanyu kwambara ubusa kwanyu kubw'ibyo Imana yo mu ijuru ibabanguriye inkota muhindutse intumbi ku misozi mugiye kuribwa n'inyoni nkongoro nuko navuze gutyo batangiye kunkurura basohora bari kuvuga ngo uyu mugore ari gusakuza uyu mugore ari gusakuza ngo ari kudusakuriza ngo ni mu musohore bandasohotse ariko nageze hanze narangije kubivuga byose noneho bimaze kugenda gutyo naragiye ngeze ku kandi kabari sinaruhanije n'amaguru nahise ninjiramo mu kandi kabari nyigeramo nanone nti mwese nimwumve ijambo ryo ku muhanuzi Obadiya riba rimanukiye mu mutwe naryo riba riraje ni ijambo Obadiya agira igice kimwe cyonyine ku murongo wa 15 rivuga ngo dore umunsi w'Uwiteka uraje uziye amahanga yose uko wagenje ni kuzagenzwa ibyo wakoze bizagusubira ku mutwe subira muri ya message y'abagabo n'abagore ndetse n'abasore n'abakobwa y'urubyiruko naho narangije kubivuga bansohora ati uyu mugore ari gusakuza nkomeza gutyo nzamuka Nyamirambo ngera kuri tapi rouge navuze ku kabari kari munsi y'umuhanda kegereye kuri kaburimbo baravuga ngo uyu mugore gusakuza baransohora haruguru y'umuhanda hari akandi kabari hari kuri tapi ngiye kukinjira umusekirite waho yari yanyumvise yakwitambika ngo ndinjira ngo madangu uri kujya he mbita mvuga ni mu izina rya Yesu huma ahita yicara hasi ako kanya abarasinziriye ninjira mu kabari ku mudendezo ngezemo ndavuga abantu uti uyu mugore ari gusakuza ati umuntu ari gusakuza noneho aho kugira ngo wa musekirite akanguka ahubwo akarushaho kugona nkabyumva ndangije nasohotse mu kabari
ndigendera ndangije kubivuga ndakomeza no manuka no hepfo ngeze kuri 40 ya Nyamirambo gusohoka mu kabari basohora mbambonye abagabo 4 bari mu muhanda wa kaburimbo bari kunywa tuno tuyoga nibago batwitango niba ari Uganda warage niba ari iki niba ari chief tuba mu ducupa duto cyane bagira ngo nutuzi bari kunywa babagabo bakimbona tumva mukozi w'Imana umva ngwino tukwereke nahandi hari akabari ugenda ubatubwirire abantu ngiye urutoki nahantu umuntu yinjira ameze nk'agakorodora ariko imbere arimo akabari gakomeye koko sinari no kuhamenya uri Imana nta bitazakoresha n'amabuye iravuga ngo yayakoresha koko ninjiramo ndavuga mu gusoka sagaga bantegereje hafi ati ngwino tukwereke nahandi hari akabari bagenda bari kunyereka utubari turi kuri 40 ninjiramo mvuga ndangije barambwira ati rero utwingenzi twari tuzi hano turarangiye barambwira ngo ese ufite agatege ngo tukwambukana igikondo tujya kukwereka handi hari utubari dutsitse nabo batubwirire ndabwira ni hoya nta gahunda ya gikondo ufite ariko nagendaga mu mutwe wanjye nta cyerekezo cy'ahantu ngiye kujya hariho nuko ubwo noneho umugabo umwe aravuga ngo ugendane n'Imana nanjye ntiyego undi tugendane n'amahoro y'Imana nanjye ntiyego uwa gatatu Imana yo mwijuru igumugisha ntiyego uwa kane cyaba twagiraga abakozi b'Imana 5 muri uyu mugi wa Kigali hari icyahinduka ati Imana y'amahoro ibane nawe ntiyego ndigendera ndakomeza kuri Sky Hotel nkomeje mu mugi ngeze kwa Rubangura nkubitana n'polisi imodoka y'abapolisi mu muhanda nkibabona ndasimbuka ndavuga ni mwumva kuwiteka nyiringa bavuganye namwe hanjemo amagambo ndavuga birangije nta wigeze avuga ati bite byawe uko bamfashe n'Imana ikuzi nge simbizi nta wigeze mbaza ati bite ndangije ndikomereza nindenze rompuwe mu mugi nkomeje hepfo ku rusengero rwa Catholique Eglise Catholique rwa Sainte Famille bangwitenye n'abasirikare bari kuri patrouille ndasimbuka nanjye ntumbaze uburyo nasimbutse mu birere ndongera nti mwumva kuwiteka nyinga bavuganye nawe mbona barahagaze bose abasirikare barahagaze bene data uretse kubeshya ntabwo umusevire yahagarika abasirikare kandi nanjye singe ahubwo ukoko kwera kuwiteka guteye ubwoba Imana yo mwijuru ni nyakubahwa sirikare barahagaze muri nge hamanutsemo amagambo ndavuga ibireba abasirikare narangije kuvuga ngo nuwite kuvuganye namwe ibyo amina abasirikare barikomereza nta namwiriwe twigeze tuvugana barikomereza ariko nkimara kuvugana n'abasirikare ariko navuye ku bapolisi numva ngitarukana n'abapolisi njya kuri rompuwe numvisha ari nk'umuntu umennye amazi numva ngize izindi imbaraga mwe n'abasirikare tumaze gutandukana numva mbaye munini cyane ku buryo nduta etage ntago nagusanura ubunini numyiyumvaga mukuntu mbaye mugari numvaga natera umugari etage ikagwa hasi cyangwa se nkaba nashwanyuza akamodoka kagashwanyuka numvaga izo mbaraga mu buzima n'ubu ngubu ariko ni naho nemera ko zira mbaraga bibiri ivuga ku ba Samusoni bashwanyuzaga intare n'ukuri Imana ibitse imbaraga twe tudatekereza nyinshi zira mbaraga Imana haye ba Dawidi bakajya bashwanyaguza intare n'amadubu n'uwiteka wabaga yabicayemo numvishe mbaye munini cyane guhera ubwo ako kanya numvishe mbaye munini kugenda kwanjye byahise bihinduka ingendo yanjye natangiye kugenda simbuka ukuntu none ntari kugenda bisanzwe mera nk'umuntu uri kugendera mu muyaga namanutse Sopetrade mu buryo ntazi nisanga mu gishanga cyo hasi cya Kimihurura kuri Boîte Cadillac ngihagira rero nasanze indaya zitsitse abantu benshi batandukanye n'amamoto aparitse amamodoka ari menshi nkibabona yo nanjye numva ngize courage yo kuvuga mba ndatangiye ni mwese nimwumve mukuza indaya ziba ziranyegereye nimwumve mukuvuga gutyo banyegereye ubwo ya magambo yo muri Bibiliya 50 ibiraje ndayivuze mu kuyivuga mba mvuze bwa butumwa bw'abagabo n'abagore mba mvuze bwa butumwa bw'abasore n'abakobwa narangije kubivuga birarangiye nongera mbisubiramo bwa kabiri birarangira ubwa gatatu mbirangije umugabo wari waparitse imodoka ngahariya araza ubwo indaya zanyegereye noneho zatangiye kuririmba
ngo yu aramwaye yabuze umugabo yu ni umukobwa bitangije ubwo bose barafata ko karirimbo nabivugaga bari muri ibyo aramwaye yabuze umugabo bamwe bakajya bazamura utumini bakazamura amaguru bakanyambarira ubusa ngo aramwaye yabuze umugabo nuko banzengurutse umugabo mwaraza ngo yewe sha ngo kuri imitwe aho ngaho ngo we kubeshya ngo urizamahanuzi urizamakozi z'Imana ngo wavuze cyaka cyakwishe urwanga rwakurenze wabuze aho uhera nkwemereye ikese ya mitsingi ndanakwishyurira muri buwate twinjiranemo ariko we guteka imitwe akivuga gutyo muri ngewe uku kuboko kw'iburyo numvishe kuzamutse mu kirere rimwe ako kanya ndavuga ngo ndagushimiye Mana ya Aburahamu iya Isaka na Yakobo aho nanyuze hose twari turi kumwe kandi n'aha hantu turi kumwe senze nizeye mu izina rya Kristo Yesu amen navuze gutyo numva muri boite ngo pa biraturika nk'igisasu twumva umuriro uragurumanye hejuru hose abantu batangira kubona umuriro none ibyo kuvuga ngo aramwaye yabuze umugabo zandaya abakobwa b'indaya babyitegereje baravuga ngo ngo wa mugore n'umuhanuzi wa mugore n'umuhanuzi abari barabo bose ti wa mugore n'umuhanuzi ari abamotari babavuye ku mamoto bamwe baza kunyitegereza noneho nanjye ndi kwitegereza abantu bari gusohoka muri buwate barimo ngo yiwe turapfuye ako kanya numva ijwi riturutse inyuma yanjye niumva rirambwiye ngo wirushya baragufunze niba ari ry'Imana niba ari rya Satani Imana niyibizi kuko ryarabimbwiye umutima urakuka ugikuka numva pipi numva nuzuye ubwoba bwa bunini na zambaraga buriya mpamvu bene data bakozi b'Imana bari kunyumva hirya no hino ubwoba ni intwaro ya Satani ubwoba ni ikintu kibi nagiye kumva numva bwa bunini buranyegereye nk'ikanzu nambaye numva zambaraga zimfasheho numva ni nk'umuntu kwera ko umutima uri kugira ubwoba uri gutera numva ni nk'umuntu uri kuyinkuramo numva imbaraga ziragiye zikigenda umutima uratera noneho ariko niko abantu bari kubyigana baza kundeba mu maso wa mugore n'umuhanuzi wa mugore n'umuhanuzi noneho mu gihe bavugaga gutyo ndatekereza ntwafumyamo nkiruka mpindukiye bose babyiganira kuza kundeba mu maso aho nerekeje nongeye guhindukira mbona bose baraje sinzi ukuntu narebye nka kuriya gato y'imbere mba mbonye umumotari wicaye kuri moto nawe ari kunyitegereza nahise mbanyuramo gutya ndagenda simbukira kuri moto nicaraho nongora umumotari ntumva nturukire Nyabugogo umumotari barayakisha mukuyu yatsa rero abamotari bose bari baraho bose babicaye kuri moto nabo barazakisha turagiye turenze hirya kwa Rasta abamotari batangira kumpamagara ngumva mukozi w'Imana ngumva ngo twebwe abamotari Imana iri kutuvuga iki ngo natwe tubwire aha bene data shuti z'umusaraba hanyibutsa iteka ijambo ry'ubuhanuzi bwa Yesaya 5:5 numva ariko 6 bavuga ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa ni mumwambaze akibari bugufi bene data ubu kuvuga Imana nta gaciro abantu bari kubihereza ariko ari igihe abantu bazifuza kumva ijambo ry'Uwiteka hari igihe abantu bazifuza kubwirwa amagambo y'imbuza baburira ngo bareke ibyaha bitagishobotse kuko ijambo ryarambwiye mu itangiriro ngo umwuka w'Imana ntazahora arushyanya n'umwana w'umuntu bene data nubona nkubwira ngo rizikireka kwiba ntabwo ari njye wibiraga ni reka dani we wari uri kwiyibira ariko ndakubwira nguko nzi neza ko bizakugiraho ingaruka mbi kandi uretse n'ibyo niyo bagufasha hano hanze uhura n'akaga gakomeye ariko ubiretse ari wowe bikubera amahoro kandi no mwijuru umunsi w'urubanza ntibizakujyane mu muriro utazima niyo mpamvu nkubwira ngo reka gusambana no mu buzima busanzwe bikugiraho ingaruka mbi reka gusebanya reka ishyari urwango mu bantu niba wumva ukeneye ko abantu bagukunda nawe ishyiremo kubakunda bizakugirira umumaro reka kurya imitungo y'abandi no guhuguza utw'abandi kwiba imfashanyo z'abandi kuko uwicisha inkota nawe azayicishwa ushobora nawe kugira gutya ejo hazaza bakazakwiba hakomeye bakaguhuguza ibyawe cyangwa bikagera ku bana bawe ariko bibaye byiza wakiranuka kugira ngo ejo hazaza bizakubera umugisha
twaragiye tugeze ku kinamba cy'Akacyiru, kiraro cyambuka Kacyiru na Muhima. Kuri icyo kiraro mo hasi tubona akamoto gasa n'akazamuka gakomeza aho twari tuvuye. Abamotari bahamagara abari bandi inyuma bari benshi. umva mukozi w'Imana, numva umutima urushijeho gutera mu mutwe, ubwoba buba bwose. Twageze Nyabugogo, mbira umumotari ntihagararira. Mu guhagarara rero kwa wa mumotari abagize gutya, mu kuyivaho moto zose ziparitse aho, ndamubaza nti ndakwishyura ngahe. Umumotari yari ameze nawe nk'uwacanganyukiwe, yari yayiparitse nawe yayivuyeho. Arambwira ngo umva mukozi w'Imana, hari amafaranga yawe nkwatse. Umva akajya yigira utuntu nk'abasazi. umva we sabira umugisha, hari amafaranga yawe nkwatse. Nahise nzamura ikiganza ndavuga nti Mana ya Aburahamu, ya Isaka na Yakobo, uyu muntu yagendanye nanjye, umuha umugisha mu izina rya Yesu, amen. Yahise yicara kuri moto na kuraje barayakije, yikasenda nko kwikubita hasi yishimye ngo Imana imuhaye umugisha. Abari baraha abamotari suko byegana, urahati imbabara bari ngiye gutwara hasigaye. Undi ati mbabarira nanjye ngutwara, abandi ati ndabizi ko mubo wakwemera ko ngutwara, wewe nge ntiwanyemera, mbabarira byibuze wicare kuri moto yanjye byonyine. Havamo umugabo umwe arambwira ngo umva, moto yanjye irimo essence, naho waba ugicyangugo icara aho tugende, nta n'igiceri cy'atanu nkwaka, nanjye nkorera umugisha. Ndabitegereza ni mwese kubwo kubitekereza, Imana yo mu ijuru baho umugisha, ariko nta numwe ngendana nawe. Cyo generekeje yagasyata mu rwego rwo kujijisha. Ubwo nabaga Kimisagara, mbona moto zose zirankurikiye. None bamwe akajya bagenda imbere yanjye bakata, bakajya bambwira ati humura, uragukoraho turamwereka. Ariko ngenda umutima uri kundya nibaza aba bamotari ndaberekeza he. Nkibaza se ngiye mu gishanga, nzamuke mu ishyamba, nshaka ahantu ndibwerekeza abamotari biranyobera. Tugirenze ku kaetaje ko mu Gasyatanu bakunda kwitaho ni ku kaetaje kandi karahari. Imbere hari akabari. Ninjiye muri ako kabari, moto zose ziba ziparitse aho, ariko sininjiyemo nka mbere kuko nta mbaraga nari ngifite. Nahagaze ku muryango, moto zose ziba ziparitse aho. Tagiye kuvuga ngo nimwumve, abamotari bandusha amajwi ngo nimumwumve uyu n'uwo muhanuzi. Hindukirana abamotari, abasinzi bamwe barasohotse. Ndababwira nti mumbabare mumbwize ukuri, abamotari murashaka iki? Bose bahuriza ku ijambo rimwe ngo turashaka umugisha. Nafashe Bibiliya mfa kubumbura, mbumbura muri Zaburi. Mbumburiye mu gitabo cya Zaburi, napfuye gusoma. Ndangije gusoma senga isengesho ry'umugisha ariko ribirukana, mbumvisha ko tugiye gutandukana. Ndagushimiye Mwami Uwiteka kaba bagaragu bawe bamperekeje, none bibaye ngombwa ko basubira mu kazi. Ubaho umugisha utagabanije, dore baragiye. Mbese nkajya msenga mbumvisha ko dutandukanye. Narangije gusenga mvuze ntimbasaba umugisha mu izina rya Yesu Kristo, bose bakoma kiti wo, ntawe avuze ngo amena, bose ati wo. Nuko bose mbona bakije mu moto baragiye, hasigara abagabo babiri bari bavuye mu kabari. Umugabo umwe arambwira ati mva rero mukozi w'Imana, nahuze ndi umurokore, mbonye ko impanda ishobora kuvuga nkarimbuka, kandi narigeze gukorera Imana. Mbabarira usengere ku Mana yawe, mbabarira ibyaha byose nakoze. Ndamubaza nti se ufite umugore? Arambwira ngo yego. Ujya kuza umugore wawe yaguhaye uburenganzira bwo kuza kurara mu kabari? Cyari nko mu masaa 9. Umugabo arambwira ati hoya. Ndamubwira nti nkubabariye nabandengereye ibyanditswe byera, genda usanga umugore wawe banza umwaturere kandi umubwire ko uzarinda wipfira udasubiye akabari. Umugore wawe nakubabarira n'Imana yo mu ijuru yakubabarira. Umugabo ati ndagiye sinongera no kureba inyuma. Undi yari umusore, ambwira korara ririmbamo, ambwira ko atanyoye inzoga yanywaga fanta, ariko arambwira ngo yaba impanda yari ivuse mba ndimbutse kuko sinari kuva mu kabari ngo nge mu ijuru, bitewe n'ibyo nabonaga n'ibyo nahumviraga. Ati Imana imbabarire. Muhuguru ko umwuka wera nabwo yaramaye ibitekerezo. Ndangije riziki mbona nawe aragiye. Mbonye bagiye nanjye ndagenda kuko nta wundi muntu nabonye unkurikiye, nerekeza nkujya aho bita za Karuruma. Noneho hagati y'Agasyata na Karuruma harimo agashyamba, ngitangira ku gashyamba mpuye nanone n'abandi bagabo 4 bari bagiye mu ishyamba. Imana yabategetse kujya gusenga,
ngo basengere abakozi b'Imana bagiye ku murimo wayo. Na twahuye rero Imana ibasezereye batashye, babonye umutima urakuka, cyakoze nako nabo duhura batangiye kuzuzwa bavuga indi mishya. Twahuye rero babagabo bahita banyihutira bari kuvuga urw'Isiyoni, babarancakiye, barampobeye, mu kumpobera baranterura. Imana irambwira ngo mwana wanjye wanejeje, bamanuriye ubuhanuzi bwinshi, ati wanejeje. Irambwira ngo mwana wanjye nakwiyeretse nk'uko niyerekaga abasogokuruza bawe bakubanjirije mu buryo bw'umuriro ba Eliya. Irambwira ngo mwana wanjye, kubera ko utaruhije umwuka wanjye wera, byatumye nkwiyereka mu buryo bw'umuriro. Irambwira ngo iki kubera ikimenyetso, ibyo nza gutuma byose uzabivuge aho uzajya hose, tuzongera gushidikanya kutagira umwuka wanjye wera. Nukuri irambwira ngo ntuzongere gutinya, kandi ntuzamvugira utinya inzu z'imbohe, kuko nabakubanjirije bahanyuze. Ariko irambwira ngo nzabana nawe aho uzajya hose. Irambwira ngo abo nzagutuma bose uzababwire, yaba abakomeye n'aboroheje, abagufi n'abarebare, inzobe n'urukara, abakira abakene, abize n'abatarize, abanyacyubahiro n'abatagifite. Irambwira ngo icyiciro cyose uzi cyitwa icya muntu, umuzungu n'umwirabura, abo nzagutumaho bose uzababwire. Ndi Uwiteka nzabana nawe. Imyihera umugisha, n'ababaga bahereza umugisha kubwo kumvira umwuka w'Imana. Turatashye. Imana yantumyeho umuhanuzi w'umukecuru. Imana irambwira ngo uko nagushaka byinshi cyane, mwisaba kongera gusubira. Irambwira ngo ndi Yakobo, dumuriganya, ibyo nakubwiye tangira ubivuge, ubibwira abantu. Ibyo wiboneye mu gicuku cy'ijoro bivuge, ntacyo uzaba. Nakubwiye ko ntacyo uzaba, nzabana nawe aho uzajya hose. Gayo nguko rero ubu singishidikanya ko ntagira umwuka wera. Bene data, hari ibimenyetso biranga umuntu ufite umwuka w'Imana. Icyambere, umuntu uri mu mwuka wera arangwa n'imbuto nziza z'abagenzi. Icyo ni ikimenyetso kimwe. Nuko ikindi cya kabiri, umwuka wera ntaba ahantu hari ibyaha. Ikizakwereka ko ufite umwuka w'Imana muri wowe, iyo wakoze icyaha utamenyere gukora ibyaha, ubura amahoro, ntago wasinzira nicyo cyaha, uruhuka ukihannye. Ariko nubona utukana, umutima wawe ntukurye, ukabona uvuze nabi mugenzi wawe mwene so, umutima ntukurye, ibindi byaha ukabikora, uzamenye ko nta mwuka w'Imana. Nubwo waba uhanura, ufite impano z'umwuka, ariko si ukuvuga ngo umwuka wera nyirizina, kuko biravuga ngo naza azatsinda ab'isi, abemeza iby'ibyaha. Umwuka wera aba ahantu hasukuye, ntakorana mu byaha. Sawa, murakoze. Tugiye gusenga. Ngo ikintu ndasengera ni ku bantu Imana yagiye ituma, haba mu nzozi bagatinya gutumika, haba abahanuzi Imana yabwiye kuvuga mugatinya. Mwicishe bugufi, tuyigireho umugisha, ariko mutinyukire kuvugira Imana no gukora ibyo Imana ishaka. Murakoze, kuko ari cyo muzanahemberwa. Ntago izaguhemberwa gusa, niba yaragutumye ntutumike ntago izabiguhembera, izaguhembera ko wayumviye. Murakoze. Mana yera yo mu ijuru, izacira imanza abazima n'abapfuye, duciye bugufi cyane ku birenge byawe. Niweho Mana nyakuri yo gutinywa no guhindirwa umushyitsi. Niweho Mana y'umuriro, uri Imana itagira ikitinya, uri Imana idasaba uburenganzira aho wajya hose. Ni ukuri, naho zaba mu nyumba z'abami, mu maprezidanse, naho wajya mu Mana, aho ujya hose nta muntu usaba uburenganzira, kuko uri Imana uteye ubwoba. Tuguciriye bugufi Mwami Imana, ndakwinginze kubwo abahanuzi wagiye utuma ntibumve, abantu ukabasanga ngo bagukorere umurimo ntibemere, ubababarire, ubashoboze gukora umurimo wawe, ushoboze gukora ibyo gukiranuka. Abafite ishyaka ry'ibyiza, nzi neza ko utaryirengagiza, uzabemera. Mwami, nguko wabibwiye Kayini ngo nukora ibyiza ntuzemerwa. Shoboza abagabo, abagore n'abasore n'abakobwa gukora ibyiza mu cyimba cyo gukora ibibi, baharanira ikamba ritangirika, ikamba ry'ubugingo. N'abisi babaseka bakabagaya, bashoboze guharanira ikamba ry'ubwami bw'Imana. Urakoze Kristo ko bababariye abantu, kandi ukaba ubambitse imbaraga z'umwuka wawe wera, kugira ngo bashobore kubashishwa gukora imirimo y'ubutware muri ibi bihe bya nyuma bigoye by'imberuka. Mu izina rya Kristo Yesu, amen.